Reka nongere mbasuze mbere kaze mbifurize amahoro y'Imana aho muri mwese ku isi mbifurize ibihe byiza ni muri mu gitondo nkwifurize ibihe byiza ni muri mugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza nge ndiho ari nk'ibisanzwe iyi ni zamuka TV ndetse na Pastor Fanny official sibyara cyara kandi kantu karenga Pastor Fanny official TV tubatwara bikubwiye kandi sora Nasushatse kubaza jewe byo ndabizi. Pastor muraho neza. Muraho neza. Umunsi wambaye neza. Urakoze cyane. Urabona abantu bajyaga bavuga ngo iki? Abantu bajyaga bakiritika ngo yambaye ari kamaherene. No nazanye ibigurudumu. Ibiki? Ibigurudumu amapine. Nora bavugire rimwe. Umunsi wambaye neza. Abana matiko aba iwanyu kuri zamuka. Eh. Oya urambeshye. Kati wanyu namwe murayamba. Turayambara. Baduhondere hamwe. Abi wanyu bagomba kumenyera uko. Isaha intuza byose bigomba kuba bisa. Eh. Ubwo abantu baza bambaye dutambaro bihangana. Nabyo nta kibazo. Nuza wambaye igitambaro nawe yubahwe nawe nta kibazo. Uko wabyumva iki nuko wamba utambara ubusa. Cyambere nuko uba wambaye ukarimba kuko umugore ubwiza bw'umugore no kwirimbisha. Yego. Kandi bikaba binyura umugabo we cyane. Yego. Ako nako njombyemo nakandi. Ako ko karabashengura imitima. Pastor muraho neza. Turashima Imana. Amerikano mu byo cyumweru gishize. Ntukajye ugenda ngutinde. Ngenga ashaka uyu mwaka tudusabana. Tukaba bamwe tukanidutindane nidugakumburana. Tugahorana tukabana neza nk'umubyeyi n'umwana ukagenda ukazana inkuru ukarwana bagatukana bakonye bagaruka ariko mukanaza nkabaha n'umuti tukawucyura mukawucyura undi byo cyerekana umuntu nyine y'umuntu ku cyumweru ry'umunsi umwe indi minsi biyabandi yabo ibihagije n'ubufite inkuru za Bishop Gerard yubahwe kabeza Pastor Claude bahwe kabeza Bishop Brigitte kaza iza Revera Pasteur Ntambabazi za Revera Pasteur Ntambabazi nanjye nkazaho ubundi bayuze ya cano yabo gose urumva ahubwo ugiye gushaka ituro uru no rusengero urumva atari urusengero haroma paste n'aba bishop n'abaki urumva atari wiki na muntu usanzwe upfa gukandagiraho hano saro urabona ejo ntago uzazana sarongo inde wowe barambwe ngo njye mu bugesera ndanga munsi uzazana sarongo nzonjya gukora ikigana ku cano yawe sarongo nago yemewe ayemeye mubye ariko mubye ako sinafata mikoro umupfumu yafasha nkoresheje agatelefone cyagiye nuyizana uzayigumana giye nkoresha iki nkoresha yanjye saronga huri ndakuramukije ariko yemereye amabati juste yaya juste wona yahaye gewe ko ya mesi na yafata ntago yafata ntago nshobora azaya he juste awe nta kibazo ako akora abantu bajye bahiga bahigira juste bajye banamuhigurira baramubeshya abantu babeshya juste ntimukamubeshye niba ari umuceri w'umuhe niba ari amahoti y'umuhe niba ari n'inzu y'umuhe sibyo niba ari n'akamera muzimuhe arabari kamera bye barabimwimye byararangiye baramwemera ibintu niba bimuhe uko juste mwamufashe nk'insina ngufi baramuboneranye maramubona ibyo nabyo ni umuco mubi burya guhiga bibiravuga ngo guhiga ntuhigure bitwa no kudahiga ni umuco mubi rero namuha amabati azajyane nkawe nk'umuturage nk'umuturarwanda ariko nabonye muri iyi minsi yuri ufite title ya pastor cyangwa umukozi w'Imana ibintu byose abantu bose bakwitendekaho kugira ngo banetralize imbaraga ziri muri wowe kugira ngo gusaba kwereka ko ukeneye bakwereke bakwigizeho nka nawe kwifotorezaho ushaka kugukorera ibi ushaka kugera gute yego nago giye nemera umuntu uvuga ngo jyewe kana kanzaguha iki jyewe nzaguha iki kuri kamera yego ahubwo fata kamera uyijyane ugiye kubimuha ubimuhe ariko kuruta kuza guhiga ngo uzamukorere iki nago mbyemera ni nko kuza kuvuga ngo mugabarara nkubita umugore wese agukubita wakoze iki
Naganga rero bakubitira hasi wabambarikanira ubusaha ngasi wabakorera gutyo ya aha naho duhugura tugatesha yego tukanabwiriza ubutumwa bwiza ejo Claude yari yarakari mu burakari Pastor Claude Claude sajarakara kiza cyako Claude yarakaye ntibitinda ufite umuhungu ariko kwigana mu buhanuzi ariko uwe muhungu se kandi ngo muhungu wawe ngo byakaze ku mihanda yaha yabavuga butumwa abahungu nabyahese ko batiri bato bakiri mu mashuri nabyaye Samuel na Benjamin na Jonathan abo baracyari ku mashuri ubwo umuntu wajyaga avuga ko Robert ari umuhungu wawe inde Robert oh Robert twarakoranye kandi nta kibazo kindi amakuru hari kanga gukopera ngo buhanuzi bazuye barakopera ngo arabukopeye niyo makuru Pastor Claude ari kuzana ntago mbiza ariko nzi ko ubuhanuzi ntawo bukopera buriya ni impano shobora kuba ari impano yari ihishwe ariko burya umuhanuzi agendana n'undi muhanuzi bikaba icyuma bityazanye ubwiriza butumwa agenda mubwiriza butumwa akaba ibyuma bityazanye n'intumwa nazo burya ziragendana kuko intumwa ntubona Pastor Claude Pastor Juste bose ni ba reverend urumva reverend niba ari ba reverend bagomba kuba hamwe ngo bungurane ibitekerezo byo kuri titre yabo kazaho Bishop Gerard ari we wabyaje ubutumwa yimitse Bishop Brigitte abo nabo naba Bishop bari ku rwego rumwe bahuye rero bakaganira nta giteye isoni kibi nuko haza umupfuma akabinjiriramo sarongoze aje makabinjira muri rw'ababyishi ariko Bishop Gerard yarakaye yarakajwe n'ikize kandi ati ndashaka kumenya ati sarongoye hama batijiste nk'umunyarwanda cyaya muhaye nk'umupfumu ufasha umukozi w'Imana ubwo Bishop yashatse kuvuga iki Bishop yavuze ati ndaza gusanga yamaye amabati nk'umupfumu amabati ntari bugere kwa Juste ndayavuga aramwirenza Juste ntuza Gerard ko Gerard yarakaye kandi umukozi w'Imana yabishye aramuvuma kandi birakora Bishop ntumuvume asabye imbabazi kuko n'umuntu n'umuntu ashobora kuyama nk'umunyarwanda umuturage kandi gufasha nta kibazo n'abapfumu n'amafaranga gatukwakira ashobora kuba ari amapfumu tutabizi ariko tuwaye tuyamenye twayavangura aba yarayimuro n'indaya ndayatanga ariko tuwaye tumenye ko yayakuye mu buraya twayareka nge nayareka rero nk'icyo Bishop Gerard yavuze n'icyo agaciro mu izina ryo gusigasira umurimo w'Imana kandi koko bashyize hamwe tugahagurukira iki cyuka kwa gitsinda cyagasuzuguro ko kuza kujogwa abakozi b'Imana ko z'Imana ashobora gutaka ko ntakintu afite ntago ari ngo ari gitangaza kuba yavuga Juste ati ntanzu mfite kuba yavuga ngo nta modoka mfite kuba ngo naki ntago yaci nk'amabere ariko hari igihe nanone ikibi nuko wabiziramo uje witwaje ibyo ufite izindi ikindi kibigutera tujya dutandukanya gukora ikintu ugikoreye umuturage umwene gihugu no gukora ikintu ushatse kugira ngo wereke ko Imana yari hejuru y'Imana ya wawundi sibyo tubona Eliya n'abahanuzi ba Bayali yego habayeho competition y'imbaraga z'abahanuzi ba Bayali n'imbaraga z'abahanuzi z'umuhanuzi w'Imana abahanuzi ba Bayali bari tabagura barasenga bakora ibiki bahamagara Bayali kugira ngo berekane ko igize gute ifite imbaraga ku musozi Karumeli Eliya nawe ahamagara Imana ye asengera iramanuka iratabara hari ikintu kiri kuri zi social media keshi usanga hari imbaraga za competition z'aba satanike cyane abakorera satani cyangwa nabakora iyo mico gakondo ntago twirengagije ko tuvuka mu gihugu cyangwa se turi abanyafurika bafite imiterekero urunda zaterekerera kiranga kandi twese ko tugifite gakondo muri macye gakondo igihugu gifite gakondo Rwanda tuzaterekera ryangombe nibindi ariko nuza ntago bituze ko turi abanyarwanda ariko nanone mu myemerere yacu ntago uri butuzane bya gakondo kandi twarabyanze twanze imihango ya twanze idini rya gakondo twanga n'imihango yabyo yose rero nubwo ngo nuzuje gufasha kugira ngo wereke ko Imana yawe ari ifite ubushobozi kuruta iyanje urabushatse gusuzugura Imana niryo shaka Bishop Gerard
ashobora kuba arwana naryo ari warwana naryo yego ibi ngi Bishop Gerard yabivuze yanarakaye aboneraho no kunenga uwitwa Prince Robert umubwira ati byo kuza gusebya abakozi b'Imana ari bagenzi bawe kubuje uri umuhanuzi nibyo aho gusebya abagenzi bawe nta mbaraga biguha bituma wandarika bene so ku muhanda Robert se yarabikoze arabasebeje umva ikiganiro cyabere kwa Yesa kera urabyumva byose konzi ko Robert ibyo binatabikora ajya aho aravuga asebya abajista asebya abari bose abita abanyabinyoma nyabo munyakinyoma ni satani ubwo mu idini mu itorero avukamo ni ngiye nagendanye nawe gusa n'umuntu utuza kandi ugira ishyaka ryo kumva yuko umurimo w'Imana wazamuka nanone agira ishyaka ryo kumva ko umurimo w'Imana utatukwa kugira ngo abantu bawuvangavangire ariko turi mu isi dufashe igihe mu ntambara yego numva atari ngombwa nanone wabusanga Bishop Gerard ahanganye na Robert ntago baseka Robert baseka Bishop Gerard yego Justine wabuze ngo nibaze kumuzana hanyuma Reverend Pasteur Juste ku myaka afite ibuti ya Robert nawe uwasanga rateyana amagambo na Robert ya museka reka duhoshe izi ntambara zivangwa nibihagarare kandi Robert ntagajyaga muri saga sinzi uko byagenze mu mubabarire bamureke eh kuko mwebwe mumenyereye imihanda abandi amenyereye imihanda aba bagabo bakuru bajiste eh kuko imyaka bamaze mu muhamagaro ibaha kuba bamaze kubona ibintu bibi n'ibyiza bihanganira abayobye kandi bihanganire abagifite intege nkeye rero bamwihanganira ahubwo bakamushyira ku ruhande bakamubwira ati ibi ntago bikwiye mwana wacu kuko barabose yabakoresheje ibiganiro sibyo rero bwaba ari ubwami ugiye kwitera aho rero niho sarongo yinjirira kataza gufasha abakozi b'Imana kataza kubafasha yego tabatawama batabamenamo ibibanza biriseriye pasta kuba wabonye nimugoroba ariko nabonye nawe ikiganiro wagikoza hari ko nabonye nimugoroba notification ingeraho nejo nimugoroba cyane ejo mu gitondo yuko nawe wanenza amavuta y'uwitwa nawe burani Bishop ra ngereka mwite ngo ni TB Joshua jyewe mujye mukurikirana nge ntago nza nenga ubwo nza mvuga iki jambo ry'Imana rivuga nkurikije ibyo mumbajije ko TB Joshua no mu Nigeria ntabwo nzi ibyo mwa nabajijwe ibyo baro bamuvugaho kandi yarapfuye ngende muzima ntago naburana n'intumbi ndi muzima ndacyahumeka ntago giye mwambaza ibyo wapfuye kandi wakiriwe yumbaza kiri muzima amavuta ye rero ntago amavuta turi buyavuge yarapfuye ikingenzi nuko afite titre y'abakozi b'Imana kandi akaba ari abantu bavuga ngo bahembukiwe icya kabiri umukozi w'Imana wese avugwa izina ribi na Yesu bavuze ko ari umukuru w'abadayimoni sibyo bafite uburyo umuntu wese bamuvuga y'intambara zitari muri gatulika ziri muri ADEPR zitari muri ADEPR ziri mu matora y'amacaci iyo zitari yo ziba ziri muri isilamu iyo zitari yo ziba ziri hehe aho tutabona intambara nibyo muri gakondo ko ntabwo tumenya amakuru yabyo intambara ziri mu ise rero ziri mu matorero ni nk'iziri mu bihugu rero kuba TB Joshua yavuga ngo ntabwo ari ikejo kimaze iminsi ariko icyo nshaka kwerekana ese uyu mukobwa uvuga ngo bamufashe ku ngufu uyu munsi bakaba itohoza ririho rigaragara yaramaze gupfa niki kigenderewe niba umuntu yarapfuye yaramufashe ku ngufu yarapfuye nubundi kuki zatakumva ko yaba yarahembwe gupfa kubera ko burari igihe umuntu abatimanira mu mpaniye ariko nibazanye ijambo rivuga ngo nimukomeze mumenyere barashaka kugabana imitungo yasize bushize ubwashize twabonye intambara zihaguruka ku bwa Pastor Theogene Pastor Theogene twe tuzi nk'umupasiteri muri ADPR ubwiriza abantu ku muhanda bagahinduka abanyewe ibiyobyabwenge bagahinduka akoresheje amateka ye avura abantu ibikomere mu ijambo ry'Imana muri buryo umuntu wese agira uko abwiriza
uko mbwiriza nago wakwigana ntuzana kwigana iwana gushobora nuza guhanura uko manura uzaba nk'iyambwa yakubitiwe mu giraro urumva ntago wabishona nyi sinakwigana ariko amaze kuva mu mubiri akoza agisida tubona abo yateye inda tubona ababyagenda kugira ngo nakire abantu barenze batatu bambwira ko yababyariye ndanije giye ubwanyu nabwira niba utaragaragaye imbere akiriho uraza kumuhanda ngo bitumarire cyavuye muri ya wenda Diana wagaragaye abana bavuga ni mugiye n'umusanga imiryango yabo ubikemura mutaza kumuhanda ako kuza kumihanda n'uguharabika izina ryo pastor yaba pastor Togene arabikoze yaba Tibi Joshua arabikoze ni ngomba kurwanira izina kuko iri zina bambaye n'iryo nambaye kandi simbikora ntabwo nsambana ntawe ndusangiye inzoga ntawe mpemukiye rero iri zina araryambaye nange ndaryambaye ariko niba umuntu yarapfuye atakiriho baravuga ngo akapfuye kabazwa ivu ukabuje kuzanira izina n'umwanzi satani uruhuza warabika rya zina ry'umurimo ntago muri ho mubona ko umwanzi yahagurutse kugira ngo yice aminimize umuhamagaro we kuvugwa n'abakozi imana be kuvugwa imana ntivugwe iby'imana ntibivugwe bimanuke babica amazi babihindura ubusa berekane ko izi imbaraga zabo arizo zifite agaciro rero ntabwo umuntu yaba yarapfuye ngo mugarure kumugaruriraho inkuru kandi yarapfuye nicyo namye navuga mwakwandika titre abantu bagaguruka kuko hari imitima yakomeretse yo kwa Pastor Theogene abantu bakibwira ku Pastor Theogene bugiye nta mukozi imana mvuga ijambo ry'imana ivuga iki ese impuguro ivuga iki kugura mu buryo bubiri kugura umukozi imana yo maze gukizwa kacyese umwami n'umukiza ukajya ku rwego rwo kuba umukozi w'imana hari byo uba wararenze kuko ijambo riratubwira mbere ko bagutegura bwa ngo agomba kuba adakunda ikiniki agomba kuba adakora ibi nibi bivuga ngo kujya ku rwego rwo gutoranywa nuko ibi bintu tabikora hanyuma nkongera nkagaruka guhugura nk'umunyarwanda kazi indangagaciro umunyarwanda umunyarwanda agira ubunyangamugayo se umuntu aba adafite ubunyangamugayo abantu babaye bikanje badagirwa inama badahugurwa iyo utere kumuhugura agira ate ararakara yandika titire ejo twakiye umuvuga butumwa pe yego niwe itegereza neza urasanga sana mu masharirene ahubwo iraranye umva nibonye badasa naza kubikubazaho nyuma mfite amatsiko yabyo noneho kandi gace rero nijwi rye ni mama sharirene ariko abantu muri comment pru ariko hari nabanditse barambwira ati uyu mukozi imana turamuze abwiriza neza n'umunyamamagaro nta gatukara nka mama sharirene ntaho yuvuga ibyo ko ntuvuge ngo ngurabo nabasa yego ashobora kubisura basa ako badahuje umutima kuko umuntu uza umubaji imitima ntiyayiringanije kandi agakiza umuntu wese afite uko agenda kandi mama sharirene niba tukana hari abatuka bagafashwa bagahinduka harabafasha rero hari abantu mukundo rero kuba ngo Tibi Joshua ngo yakoze ibi mavuta ye hari abo yahinduye bamwemera twese ashobora kuba unyanga ariko wari unyemera yego nawe rero afite abamwemera ntabwo tuza kuha gutiza umurindi satani ngo mvuge ngo yarasame niba yarabikoze ntabwo muri bujye gutaburura intumbi ngo muyifunge ahubwo muragabanya imitungo muyigabanye babandi sibyo ariko yaza kuba kiriho mwari kumufunga bari kumufunga hanyuma rero uyu munsi kuba niba yarabikoze azacirwa urubanza n'Imana sibyo yaza kuba kiriho yari kwambikwa amapingu tukishima wari wahanirwa ntuhaze dupfiki nicyo ngicyo nashatse kuvuga n'amavuta Dawidi yimitswe ayo mu ihembe Sawuli yimikwa ayo mu keso mavuta aratandukanye aho wimikiye simazi n'abatojwa simazi nta n'umwanya mfite wo kugira ikingenzi ngenzura ijambo wabwirije ko rijyana niki niki ijambo ry'Imana rivuga icya kabiri tukabarebera ku mbuto ko Yesu yavuze ngo tuzabarebera ku mbuto naho kuba wakwica amasunzu ntago bindeba kuba wagenda wambaye impenure ntibindeba ikingenzi ndeba ikikuvamo nicyo wera ntago nkeneye ijambo ry'Imana umbwira nkeneye imbuto ryera nta kindi naho kuvuga ngo urinda utariyo ibyo ntacyo bitwaye kuba ngo uri umunyarukono utari rwo ntacyo bitwaye nta muntu umutazavugwa
Pastor bona rihe mpamvu bamwe mu bakozi b'Imana abo batsizina rikomeye iyo bapfuye aribwo imirimo yabo mibi bagiye bakora mu isi igaruka isa nkaho ibatamaza. Ya urakoze umbajije ikibazo gikomeye ariko ndi busubize mwuka wera arampa kugisobanura. Icyambere giye nk'ikintu maze iminsi mpishurirwa kivuga ngo abantu bakizwa bagikennye. Yego. Byabagikennye baba bakunza Imana bakanakizwa. Kubera iki? Agira umwanya munini wo gusenga no gutinya Imana. Kuko arya kuko Imana yamupangiye yambara ko yamupangiye nadahagara ngo akiranuke ntari bibone. Hanyuma amaze kugafata akamamara kwamamara kwe kwizina kuzana amafaranga iri zina rihishira ikibi ki iyo atagisenga iyo atacyumvira Imana iyo atacyubaha Imana uyu munsi to turabona abantu baro bakuraho binjiza ibizira mu murimo w'Imana. Niba Imana ivuga Imana iravuga ngo umutinganye nakabe mwiteraniro ryabera. Yego. Ahubwo bitwa abanyamadini bamamaye duhere kuri papa nabandi bakabori babizana. Hanyuma bibiri kavuga ngo nuko ikimana afatanyije kandi babisonye muri bibiliya ntago biri mu mpapuro zabo ko ari mpapuro dusezerana baduha. Akavuga ngo nuko ikimana afatanyije nakagire ugitandukanye. Wowe w'inyama n'amaraso w'umubiri ukaza ugahita ukubita ugatesha agaciro cy'Imana yavuze ugahita wowe uzana urwandiko ruvuga ngo agasozi kamwe ni kwa kwanga uje mu kandi nka uvuze ubutumwa ugahita urema i mariage kandi mariage ni Imana yitangije muri Eden waruhari ariko yisuza uravuguruje utandukaniye hehe niyi mikorere ya antikristo irihiza ivuguruza umugambi w'Imana. Icyo gihe rero yuje ukavuga ngo ya niba kunaniye kandi yaguhaye umurongo wa ngo nutandukana uhemere kubigisha waziko none wowe uhise ubivuguruza nikikwereka ko abantu bamaze kwamamara bahita banga basuzugura Imana niwe bacyumvira Imana na kutumvira Imana bigatuma Imana irushaho kuzana uburakari bimwe na bimwe ingaruka turimo no kuvogerwa kwitoro birava mu byo bita ibyamamare. Kuko nago washaka ko Kristo ari we wamamara. Paulo yarakoraga bango amaze gukora umurimo bango agaragareho mbese ngo abe umugara w'imbura mumaro. Muyandi magambo abimbura mumaro kubera ko uwiteka Imana yabari yo yamamara. Kristo yamamara. Ariko uyu munsi tuta abantu bita amazina ya Kristo bita ko ari bo Yesu bita ko bashoboye bita ko wa mureba urubuto ukaburaho n'igitumbwe nta gitumbwe ni bibabi arabengerana za zahabu kuvuga zikuvuga azindimi zose azi gutambuka azi mirongo imurengera ariko ameze nka cya giti cy'umutini Yesu yavumye cyari kibengerana ariko imbere ashatse urubuto ararubura yudafite urubuto rero urasambana yudafite urubuto uriba yudafite urubuto uragambana yudafite urubuto urumusinzi wezi bitezwa dafite urubuto wezi ubusinzi dafite urubuto wezi bitezwa n'ibyo bashobora kuba beza bidagakwiriye kwezwa pastor ku ruhande rwa ibyo bemera ni ukwinjiza ubutinganyi mu itorero icyakabiri gutakaza indangagaciro ya Gikristo yo gusenga ahubwo bagatangira kuba ko kunywa inzoga atari cyaha bagatanya no gusambana gusambana bakabikora ku mugaragaro agafata umubiri w'akawukoresha uburetwa bwo gusambana icyo gihe ntiyumve ko gusambana ari icyaha ntamenye ko uyu mubiri we ari urusengero rw'Uwiteka ese niyo mpamvu uzasanga bene abo ngabo ntabakibwiriza ku cyaha ahubwo abwiriza ku migisha umupagani n'udatanga udatanga niwe mupagani babyumvise azanisha intege nkezi gusenga cyakabiri azana rya zina rye afite ryo kwamamara akari kubitisha abakiri mu muhamagaro hasi. Yego. Pastor Tibicho Joshua yamamaye mu bikorwa byinshi ndetse anavugwa ahantu henshi ariko kuki kugeza amaginga yanga yaribwo inkuru mbize cyangwa se ibimusebya aribwo bigiye ku karubanda nkaho mbere bitahozeho. Ya urakoze birashoboka ko akiriho yaragitwikiriye ibyaha bye. Yafite ububasha bwo gutwikira. Ariko amaze kuvaho gupfa
igitwikirizo cyavuyeho ibyiza biragaragara nibi biragaragara iyo umuntu ari muzima agifite ubuzima niyo uryamye yego wari wava mu kazuna ni we ukaryamana n'inkweto n'amasogisi kandi wowe byakubayeho nkureba wirambitse wirambitse iyo wirambitse hari kinyenzi cyo kujya mu gutwi ntago acyumva hari kinyarushishi se rwarwaza mu mazuru kwamazuru barangaye n'umuntu urasa mukagona wari wazi ugasanga ari ntozi zatonze mu kanwa kawe kuko hari hasamye noneho zakoze uruzigo oya bivuga ngo umuntu Imana yamuremanye ubudahangarwa iyo ari muzima abafite ubudahangarwa hanyuma umuntu amaze gupfa ahantu ha mbere bihutira ni mu matwi ashyira amapamba amaso barayahumbika mazuru agashyiramo iki amapamba umunwa bakawubumba ku badamu bapfuka no hepfo bashyiramo ibintu kuko iyo bavuga ngo yapfuye nabi nuko ibintu by'imbere byose bisohoka rero baramo iyo bita mu kinyarwanda gupfunya simba y'ikinyarwanda nuko uvuga rero iyo umuntu icyo gihe iyo iyo ntumbi y'umuntu yapfuye iraye mu nzu aho barambika muri moruge mu kinyarwanda gita muri gatemere habimbeba muri gatemere habimbeba yutinze kumukuramo ziramurya rusororo twaje gushingura mu irimbi ujya kwonuka urabwa bukoko iyo umupfu batamuraririye ngo barare bacana bamuproteje ibisimba bimutondaho bivuga ngo iyo umuntu akiriho hari ubudahangarwa bwafite ariko umuntu atakiriho ibintu byose biramwinjirira uyu munsi iyo utarinze ubuhamya bwawe ukaburindisha amafaranga ukaburindisha uko ufite abantu bakomeye mu bana muziranye ukaburindisha ukuzi ko kanaka hari ikintu nakuzavuga uzamuha amafaranga iyo umaze gupfa aya mafaranga atagikora ubugiye hanze n'ikitari kukwegera kikakwegera icyo nicyo bita gupfa ugize gute usize inkuru mbi imusozi yego ubwo nicyo gisobanura abantu benshi bumvireho banafatireho n'urugero pastor ubona ari iyihe mpamvu cyangwa se ari iki gitera abakozi b'imana bamwe iyo bamaje gukomera aho kugira ngo bakomeze agakiza bazamukanye ahubwo bagata bakajya kwiyandurisha iby'isi bisanzwe ya urakoze agakiza karimo ibyiciro bibiri hari umuntu uza gukizwa yihana ibyaha ko yabaga mu byaha yasayishije yarangiza ruhamye ejo naho zinumva bw'umuntu amubuhamya ambwira ukuntu yagiye mu byaha kuramo sida ariko uwo bashakanye arapfa n'abamwanduje sida barapfa ariko we kuko nyuma yakijijwe Imana imuha kubabarirwa yihana ibyaha arabyatura uyu munsi aracyariho kandi arakomeye baho iyo wihannye ukajya mu gakiza ukihana ubabarirwa bya byaha kandi ubabare bya byaha Imana ntibi kibyibuka ukundi uhinduka icyaremwe gishya uwo muntu rero wakijijwe ntiyongera gukora icyaha aribyo Yesu yabwiye wa mugore bafashe asambana arambwira ati mugore ari umuntu agucira urubanza toya ati genda ntukongere gukora icyaha ukundi bivuga rero ngo iyo uje aruza gukizwa yihana ibyaha uwo ngo yihana ibyaha ashobora gukura akagera ku rwego rw'ubukozi bw'Imana uwo muntu yabaye umukozi w'Imana azinuka icyagatinya kuko afite intego y'Imana amubwiye bikagera ku rwego we akorera Imana akemera kubabazwa ariko ntiyisanishe kandi ntasayishe hajye mu bya yagwa akabyuka kuko ni umuntu ariko nanone ntafate bya byaha bye ngo abitagatifuze abyita amazina icyo gihe rero uwo nguwo aba yarakijijwe aricyo bita gukizwa kubw'ubuntu yagiriwe ubuntu kubw'imbabazi z'ibyaha yakoze hakaba undi muntu rero ukizwa akizwa kuko ahunze uwo muntu akaza mu rusengero akaza mu gakiza wavuga kwakira agakiza akamanika ibiganza kubera isi imaze kumucanga yaramucanga canze ngo bakacanga ikarita arashaka aho yihisha uwarimo amadeni uwo ni igisambo uwo ni umusambanyi uwo ni umusinzi uwo ni umwarumogi uwo noneho rero akaza kwihisha hehe ha handi none wajya umureba ngo ngo doreho ari ngo numurokore yagiye none wa undi wakwishyuza ukajya uvuga ukajyana igitabo cy'indirimbo ukajyana ajenda na bibiliya ukagenda uririmba indirimbo kugira ngo wihishemo iyo umaze kubona hanze rero abantu bamaze gusa nk'aho bibagiwe bya bindi
utangira gukora bya bindi wakora kuko ntiwigeze ubyihana no ugatangira kubikora munsi ya rya zina ufite uwo nawe arakura akagera ku rwego arahatana agasitana iyo hano byanze ajya kureba undi nawe akamwimika akajya ku rwego amwimika ya title afite rero imurinda hanze ko bamukekera muri bya bindi ahubwo akabikora atwikirijwe na ya title ya titiri ari mutwikije ariko ntiyigeze ahinduka uwo nguwo rero ni nko gufata kantuza akabwana kimbwa ukagashyira mu ntuza mu bana b'intama nabwo ugira ngo niyo aha undi wa gatatu ni wa muntu wabwirijwe ubutumwa amubwira ngo urirwe ubaha urumushomere ino mu rusengero hari hari umupasiteri usengera abantu ukabona iki akazi uwaje gushaka akazi hari hari umuntu wasengera akabona umugabo akabona umugore uwo yaje gushaka umugabo n'umugore akandi wasengera ati ngwino hariyo iyo basenze iri ya deni buzaryishyurirwa uwo yicara ategereje igitangaza niyo mpamvu atagira adresse wara nawe azavamo umukozi w'Imana nagera ku rwego rero ibyo kuko atigeze yatura yihana nabona bya bindi yarakeneye azarushaho noneho kugara agare akore bya bindi ingizo igituma abakozi imana bamegera kure bakarushaho gukora ibya Pastor umwe mu bantu bajya bavuga kuri karande z'imiryango cyangwa karande zikurikirana abantu by'umwihariko ibyinshi tubona mu bapasteri cyatubona mu bakozi b'imana kubgawe harahantu ushaka kwabihurira na karande z'iwabo mu miryango cyangwa karande tuzaho tuvuka yego ntagushaka kurukana karande kandi nawe iki kurimo niba uyu muntu yarasenze yadukijijwe tubabarirwa ibyaha ariko uzumva inyisho bavuga ngo twakijwe ku bw'ubuntu ibyaha byacu twarabibabariwe byose ibyaha twabariwe ni ibiki ni ibyaha twakoze nibizaza ariko bivuze kutazabikora twabariwe ibyo twakoze nibindi bivuga ngo kuko wababariwe nibyo wagombaga kuzakora warabibabariwe ariko nago wababariwe ibyo ugiye kuzakora wabari ibyo wagombaga kuzakora bivuga ngo ugiye rero maze kubabarirwa ntago wemerewe gukora ibyaha ukundi ugomba guhinduka ukagoma gutyo nubwo ari uyu muntu warakijijwe ugasenga ukihana ubusambanyi ukihana ubusinzi ukihana urukoni ukihana induru ukihana gutongana ukihana gutukana ukabyihana bivuga ngo niba ukibikora kandi usenga wiriza ubusa ugahanura akagaruka akageza uko gusambana kakakunanira menya utekerezo uzasanga ushobora kuvuka muri ayo maraso icyo gihe rero iyo ni karande kurandarandaho kandi karande kurandarandaho karande nago ikurwaho na wizemen ntago ikurwaho n'indimi ntabwo ikurwaho n'ubuhanuzi karande ni ikintu kikubaho gisaba kukirimbura ugihere mu gisekuru ugijya gute ukagisenya aho rero niho uhirukana karande ushobora kuba ufite inzoga ako yakora gasanga amaraso uvukamo ni inzoga umwinzoga jo hari umuntu twaze tuganira ndangije turaga ariko nari nzi wabo nzi senzi na nyina nzi no kwa n'imiryango yabo ndabwiye si uyu muntu sanga ari umwuki wabo ubukene arakora amafaranga menshi ariko ntatera imbere noneho tugera uwo twaganiraga tugera ku rwego rw'ubusambanyi akora ni inzoga zazinywa yihisha noneho ndareba ndavuga ni inzoga zo iwabo no kwase no kwasekuru zirahari izi nzoga ariko ubusambanyi buvahe sanga ubusambanyi bumubaho niwe buriho ariko buturuka kuki buturuka kuri mama we kuko mama we nawe yabyaye abandi bana hanze ashakana na se arabyaye hanyuma ubusambanyi nawe bumuzaho kuko za nzoga na bya bindi bimukururira hahandi kuko akiri muto kuko agishobaye kuba yahagarara kuba yashobora gushaka umugore umwe akamuta agashaka undi aho kano kakamubaho ariko umuryango iwabo katari gahari iyo ni karande yego aba yasenga icyo kintu yagica akagikura rero karandiza irandaranda ku muntu kubera ko yihanye ibyagasenga gakizwa ari ku cyo kintu kigende icyo ni uhita ubona ko ari karande niba uyu muntu ukibikora kandi warakijijwe usenga ariko icyo kigo kikora menye ko ari karande n'imbaraga za karande uri urwanazo n'imbaraga zikurwanya z'imiryango nicyo gituma umukozi w'Imana asenya ko hari karande iwabo gusenya hari undi mukozi w'Imana n'umuntu mukuru wa rwo bishop ejo ndi arahanganiza arambwira ati
ati sibye ko papa yashatse abagore umugore urenze umwe ariko abo tuvuka nave bose afite abagore barenze umwe atari ko ntekereje ati gye numva bitandimo ate ko ntekereje naje kumenya nabwiwe amakuru mashya kuko uwo muntu namukore deliverance arambira ati namenya amakuru mashya ko na sogokuru yarafite abagore babiri ndabwira se warubiza ati ntabyo narinzi waravuga ati ndashaka gutandukanya iki gisekuru cyanje n'abana banje mbatandukanye no kwa se wabo no kwa banyirasenge no kwa sogokuru afate cyajya babana be abahungu n'abakobwa abaremere igisekuru gisha kuko wadasambana kuko atajya mu bitaro musinzi ariko ibyo yakoze arabyihanye ahubwo abaremere igisekuru gisha arashaka iyo ni deliverance ya kabiri aje gukoresha kugira ngo azamure cyakine kandi ni bishop ariko arabizi ko nubwo ari bishop nagafite yasigiye amavuta ya deliverance rimwe na rimwe abantu bakuderivura kandi badafite ayo mavuta ntago umuntu azakuderivura urushako rwiza urwe rucumbagira ntagaza kuderivura ku rubyaro kandi atabyara ahubwo ashobora kuderivura ku butunzi kuko abufite buri muntu wese ari amavuta ye bitavuze ko uyu muntu utabyara atakorera Imana bitavuze ko uyu muntu washenye atakorera Imana ariko ukorera Imana ariko arahugomba kukira stop ndumva gerageje kubivuga ubwo abantu babazaga kubijyanye na karande z'imiryango bicare bumvire haha ariko cyako tukora n'ikiganiro cy'umuryango ndetse n'uburyo umuntu yarekura yareka karande ziwabo yego ibyo byose bizahera he banza guhera mbere na mbere mu mirambagirizo yawe yego tuzahera n'ushaho tugitangira tugere mu rubyiruko tuzahera ese umusore ugiye kurambagiza ute ko ari ngiye karande kurambagiriza karande kagerika kurambagiriza ku muntu mwaturanye ku cyaro muhuje imico karande kagushogurika kurambagiriza ku muntu wishe kuko sari muri gereza nawe urashaka uri muri gereza ntutekereze ko uyu muntu uri muri gereza nta ntaki ni karande rawo namwe abanyu bazafungwa gereza zijyamo abantu bagiye batandukanye karande ikaguterurika kubita kuri nda kundaya kuko nawe ahuri kwavuga ngo ugiye kubaka kandi iyo ndaya iwabo ntibubaka ugomba kubanza ukamenya aho ugiye kurambagiza ukabanzuka ugakora deliverance ugiye kubana nawe none mukabana ari bisekuru mwahinduye kuba yaba afunze kuba yaba ari deliverance mbere yuko kubana nawe yego pastor mbere yuko njya ku musozo w'ikiganiro cyanjye wakirute kubona mama pastor yicarana na pastor Mutesi ndetse banishimye by'umwihariko nk'ababyeyi bagenzi babo ya mama pasteur uhuye kuba mama pasteur ni beshi okay ni byiza kuko kuba ari abakozi b'Imana bose iyo bahuye bahuza urugwiro nta kibi kibirimo hari inama mama Asi ashobora gukura kuri pastor Mutesi ashobora gusura pastor Mutesi nk'umuntu warwaye ashobora kuba pastor Mutesi ashobora kumuhumuriza nk'umuntu wapfushije kandi ari umukozi w'Imana mugenzi we ibyo si ikibazo bafite ibintu byinshi baganiraho kandi bakungurana sito ko bagomba guhurira mu buryo bw'umurimo w'ubusabane bakanezerwa yabahubwo byakorwaga kuriye beshi bagasurana bakishimana umwe akishimira mugenzi we akije kuko kuba bahura ni nko kwifurizanya umwaka mushya muhire kandi umwe agakomeza undi agakomeza undi kuko tubona Maria yaragiye gusura Elizabeth barahoberana hari umuhamagaro uri muri Pastor Mutesi hari umuhamagaro uri muri Mama Asia Pastor Madame wa Pastor Theogene nihuri gahoberana yego toko Pastor Mutesi afite kuba hari inama y'umuhamagaro yagutse ashobora kugira Madame wa Pastor Theogene kandi kagira kure ashobora no kumwigisha gukomera kuko arakomeye yarakomeye ashobora kumwigisha gukomera akavuga ati komeza urugendo tugende kandi tuzagera kure icyo si ikitangaza rwose cya kiganiro ugeze ukireba nago nakibonye yego murarikiye kuzakireba utanga kuzaza kuri cano zombi kiriho inzahuke kiriho ndetse nagira neza urakoze cyane batasoza ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi by'umwihariko ni ihe nama wagira
abakozi b'Imana baba mama cyari kamvuge baba damu by'umwihariko ndetse n'abakira abakobwa muri iminsi cyangwa muri mwaka tugiye kujya ya urakoze icyo nabagira inama muri mwaka 2024 nuko bakomera bagakomeza urugendo bagatinda kuko Imana avuganye nabo ntibacogore nubwo intosho ari nyinshi nubwo wabaca intege ari benshi nubwo wabwa ngo ngubise uzabishobora wowe wumve ko iyavuganye nawe zagushoboza mwigirire ikizere badamu mwigikizere imbere ni heza dufite uburyo bwishu dushobora kweramo Imana kandi tugahimbura abantu ko Imana duha imbaraga zo kubyara yaduha imbaraga zo kubyara mu biri se zatwima imbaraga zo kubyara mu mwuka ubwo turazifite ubwo muri abo kubaho muri abagaciro burakoze yego Pastor reka ngushimire na nakwifurize gukomeza kugira ibihe byiza abantu bashaka nino za telefone kuri Pastor Fanny official ziba ziriho ndetse no ku kiganiro mba nakoze hasi uzishaka uzibonawe dore ko twa turi mu musozo w'ikiganiro sa abantu bose ari bikiganiro ngo bakirangize yego akoze cyane reka ngushimire nkwifurize umunsi mwiza no kugira ibihe byiza murakoze namwe mm. Yifate gato